Yesu ashimwe mwene data nshuti y'umusaraba. Turacyari kuganira ku ijambo ry'Imana. Tugeze mu bice 9 cy'muri Esteri. Ahanditse ngo umurongo rwaho ni wa gatanu. Haravuga ngo nuko Abayuda bicisha abanzi babo inkota, barabatsemba, babamaraho, bagirira ababangaga uko bashatse. Umve, ntekereza ko twatangiranye umenya iby'iyi nkuru, wakwibaza ababangaga ni bande. Ni ukuvuga yuko ubundi Abayuda kubera imigenzo n'imico bagiraga, rega Imana ikeneye abantu baba ubwoko bwayo. Wari uzi ko buriya Abisiraheli Imana yababwiye ati mu bwoko bwanjye bwite muri abantu narose nk'uko abarokora Imana ijya ibavugaho. Uzi ko buriya itorero umunyetorero umurukiranuka afitanye gahunda n'Imana. Ibyo rero yari uko bigenze uba mu isi ikakwanga. Hari ijambo Yesu yavuze, yaravuze ngo abisi nibabanga ngo muzamenye ko ari njye babanje kukwanga, kandi babanga muzamenye yuko impamvu ibitera nuko mutari abisi. Nguyo mbo babisi baba bakunze ngariko barabanga nkuko nange banyangaga. Urabona rero ko ikintu cyabaye amasengesho ya Esteri yatumye bagira ububasha ku banzi babo ngo babicishe inkota babagenze uko bashakaga. Ibi ngibi uyu munsi twabigereranya n'iki? Twabigereranya ni imbaraga z'amasengesho zirwanya abadayimoni. Buriya turi mu buryo bw'umwuka, hari abadayimoni bapfa. Abademoni bapfa, hari imyuka mibi dukubita, hari ibyo dusenya, ariko bisaba ngo kugira ngo bitatugarukana twongere dukora amasengesho. Nkubwira rero ngo uramutse ukoze amasesho ntiwongere gukora andi. Uba ukoze ikosa uzicuza. Ayo masesho bayita cyumya. Ni amasengesho umuntu asenga rimwe, yamara kuyasenga ntiyongere gusenga andi. Bibiliya ikavuga ngo ngo dayimoni zivuye mu muntu ngo ziragenda zikaziza gusura ya nzu ngo zirebe ko yambaye ubusa. Ngo zisanze yambaye ubusa iyo nzu itarimo ikintu ngo ziragenda zikazana abandi badayimoni babikusha barya ba mbere. Bivuze yuko uyu muntu yasenze akabireka, uyu muntu yakiranutse akabireka akarekeraho, Imana imukuraho uruzitiro. Nibyo yabwiye Abisiraheli, yarababwiye ngo nari narabazitiye none muranga nzarubakuraho barunyukanyuki. Gukiranuka, kwizera, gusenga, gukorera Imana biduhindukira uruzitiro. Iyo rero ubiretse, ni ukuvuga ngo muzabe n'abakora amasuku ntibarekera kubukomeza gukora amasuku. Niyo umuntu ari yakomeza kurya, niyo umuntu asenza akomeza gusenga, Imana iguha umugisha, ntukacogore mu gusenga. Muri byavuze ngo ntimucogore gusenga kugeza ubwo Yesu azaza. Undi aravuga ngo niyambuye umubiri upfa, nambaye kudafiteka nibwo nzareka gusenga. Yarimo avuga ibihe nsenga Uwiteka. Ibyo bihe rero natwe ntabwo tuzabireka, tuzi ikivamo. Reka rero nkwinginge nshuti y'umusaraba mwene data, kubwire ngo niba ujya usenga, aho ugejeje usenga, ubwo kugeza aho usenga, tuzasubira inyuma, tuzabireke. Kandi ubikomeza, uzatuma ukomeza gukomera, uzagira iherezo ryiza. Reka nkwifurize umugisha w'Imana, nkwinginga ngo urwego wagezeho usenga, niba waranabiretse, wongere usubukure. Kuko iyo uretse gusenga, ubaye nka ya mvura igwa rimwe, ntiyongere gusubira. Iyo mvura rero iba mbi, kuko iraza igatuma imyaka yari yameze kubera iyo mvura ya mbere imyaka yuma. Niyo masesho bita cyumya. Impamvu yari yasenze biri kavuga ngo arongera arasenga. Imana ikumugisha, Imana ikushoboze.